Nyirahamico Tubeata ni umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 25 y'amavuko tumusanzwe mu rugo hacumbitse mu mujyi wa Kigali ariko afite umuga bwo kutabona. Avuga ko ubuzima bwe bwajemo kirogo yabukana mu bihira ubwo yarangizaga yisumbuye ariko ntakomeze muri kaminuza kuko atabonye yo kujya muri kaminuza y'u Rwanda kandi ariyo kaminuza rukumbi mu gihugu yakirikanororeza abafite umuga bwo kutabona ubwo ngo kuvubwa imyaka ibaye 8 yibagiwe inzira igana ishuri kandi atari ku bwende bwe. Narangije secondaire 2014 muri uwo mwaka rero amanota yarasohotse mbona simfite akwiye kuburyo najya muri UR. Noneho rero ubwo biba ngombwa nyine ko nicara ko nta handi bari bunyakire. Kimwe na mugenzi we nawe uri gushakishiriza imibereho muri uyu murwa bavuga ko imwe mu mbogamizi ikomeye z'iterambere n'uburezi by'abafite ubumuga bwo kutabona ari uko kaminuza zigenga zitabasha kubakira kuko nta buryo buborohereza zifite ngo nibigerageje kandi bisaba ibirenze ubushobozi bwa kwigonderwa na mbarwa. Nanjye ndi mu bo byabayeho kuko nyine urumva mu by'ukuri utabajije kubona amanota guko atuma ukomeza ni nkaho uba wicaye nabambe uba wicaye n'ubundi kuko ubucikirije amashuri nyine kandi kuri iki gihe udafite kaminuza nibura ngo wicare basi uyifite. Hari iriya kaminuza bafunze itwa Christian University bigeze bavuze ko nyine ngo bakira ngo bafite ubumuga bwo kutabona ndetse n'ubundi bumuga ariko noneho baravuga ngo ugomba kuba wifitiye laptop yawe nyine wifitiye ibyangombwa byatuma ubasha kwiga. Nyine urumva nkatwe kwiga udafite ibikoresho birumvikana biragoye nk'iyo laptop ugomba kuba uyifite. Ubwo rero kandi urumva barimo babo ntabwo baba bazi Braille ntibisaba ngo haba hari umuntu uzi Braille urabizwa muri UR abo baba bahari mu mashami yose baba bahari. Ubwo rero muyigenga nta baba bahari ni ngombwa rero ko nyine wirwanaho. Mashini ziragoye kuzibona, mashini za Braille ubundi ziragoye. Ikindi kigoye kurutaho abayobozi b'ibigo nta nubwo babiyumvisha buryo cy'umuntu utabona yakwiga noneho kaminuza. Saba batarabonye amahirwe yo kwiga muri kaminuza y'u Rwanda gusa bataka gucikiriza amashuri no kubaho batanyuzwe n'imyigire yabo kuko nabiga muri kaminuza ya leta nabo bavuga ko nayo hari amasomo ufite ubumuga atemererwa kwiga cyangwa se ibyo ashaka kwiga itabifite ngo bigatuma biga ibyo badashaka cyangwa se batiyumvamo. Nta kinzego z'ubuyobozi zirebwa n'iki kibazo zirabivugaho. Icyakora umunyamabanga nshingabikorwa inama y'abantu bafite ubumuga mu Rwanda Ndayisaba Emmanuel we yabwira Dodis na TVT niko nabo iki kibazo kibahangayikishije ariko ngo bari gukora ubuvugizi ku nzego bireba ku buryo bitari kera hazaboneka umuti urambye. Icyo kibazo turakizi ubuvugizi hashize igihe no kujya kwiga muri kaminuza mbere n'ibyo yanakundaga ndavuga kaminuza y'u Rwanda ari minisiteri ishinzwe n'ibintu tuganiraho urebye na politiki y'uburezi budahaga n'uburezi bwihariye n'ikivuga iyo mutima tubagana batuvuga ko cya mbere bari imyumvire ubundi niba wiyemeje kuba kaminuza yigisha abanyarwanda ntabwo wagombye kugira ubuhezo ni ukuvuga ngo wagombye gukora ku buryo ubishaka wese ashobora kuba umukiriya wawe. Iyo rero udashyizemo izo buryo bwo korohereza abanyobozi bafite ubumuga kutabona n'urugero ni ukuvuga ngo uba urimo witesha abakiriya nawe ubwawe kandi unaheza abandi muri kaminuza yawe. Ni imyumvire yo ngo tuzakora kuganira ngira ngo turimo turanateganya kuvugurura amategeko ibyo tuzabishyiramo ku buryo nta kaminuza yagombye guheza uwo ari we wese ushaka kuyigamo. Iki kibazo bafite za kaminuza zigenga bavuga ko impamvu bavugaho kutakira aba banyeshuri ngo biterwa n'impamvu zinyuranye zirimo abatinya kuzigana kuko bumvise ko zitabakira ngo nazo zigacibwa intege no gushyiraho ubwo buryo bubafasha bunahenze ariko ntihaboneka baza kubukoresha. Ibyo bihombo byose ngo bikirunda kuri iyo kaminuza nk'uko umuyobozi wa kaminuza ya Kigali yabwira Dodis na TVTN. Abanyeshuri bavuga ko habonetse ubushake bw'uruhande rwa leta n'izi kaminuza ngo zigafashwa gushyiraho ubwo buryo kandi ntibihirikirwe ku munyeshuri ngo byakemure ikibazo burundu ariko bitabaye iby'inzitwazo bita ko zidafite ishingiro zizakomeza kuba ingufuri y'inzira yo gusubizwa kwabo.